شادي، شادي، شادي. ايه؟ Naje wihogora. Uvuye he? Wihogora, ariko si kwa kundi papa wawe yakuraze na mama wawe igihe turongorana, nako igihe dukora ubukwe, ntabwo ubyibuka? Ndasuha. Akabizu. Okay. Uretse ni ukugira ngo ntumere kure. Sawa. Iyo bizu yawe ko mbona ari urundi rwego se? Ubizi ko bikabishye se? Nako. Njye rero reka nkubwire. Ngiye kuba ngiyeho gatoya. Abaturanyi urumva? Bambwiye nyine ngo hari ibintu biri bube nyine, ariko no kuhikoza. Ariko ikibazo se ndasiga ndi hano. Urahari? Ndahari nagiye. Ikibazo cy'umukozi nacyo ni ntuzi. Iki? Ikibazo cy'umukozi. Yabwose urwanwa we. Ziko ari mari yacu. Ni mari yanyu? Ni yawe se cyangwa ni yanyu? Ngiye gukena. Mereze oya reka nkubwire. Ngiye gukena no kurupfura. Umukozi turamukura. Ajya ndugendana mu mufuka. Umukozi. Umukozi w'iki? Uzi ibyombo byuzuye hariya. Mbabarira byaso wajya twatekeye restaurant. Cya kigo gise ni cyaje. Twarundira abonye rwaragiye. Uziko namusanze kwa Bendera ari kumwe inzoga noneho. Reka da. Ntacyo bimubwiye ariko. Afite amafaranga se ko n'ubundi yari afite inzara mu magufwa. Ahubwo guhera kunywa inzoga yarasinze yibagiwe ko yagiye ntamwishyuye. Ariko natwe turakabije. Ariko ntawe uri. Ariko reka mubwire. Nta mukozi nirukanye. Twisubire. Tugira natwe defu. Reka mubwire defu tugira kandi maze kubona inshuro nyinshi. Sibyo? Umukozi ni umwana nk'undi. Biba binasaba wenda yego barakosa. Ariko binasaba tubagendeshe gake. Niko. Ariko urawundi nawe nubwo twagize twaramuhemukiye. Umukozi ni umwana nk'undi nangwa ni umwana wundi. Nkundi. Tandukanya nkundi n'undi. Nawe uri umwana wundi nkanswe umukozi. Rekera aho ngaho ibyo ngibyo uvuga ndabyumva. Ariko rero kubishyura bwo nzabishyura, shatse mbambure, ibyanjye nuko. None se ibyanjye n'ubuhara nta kintu. Buse nabishyura. None ubuhara buzakugeza ryari? None se nzajya hakupfuye. Nta deni ry'ubupfundimo. Ahubwo mbwira, ubu ngubu nzajya nishyura amafaranga urara ubusa. Ubu si biri kwisiga kugira ngo bigura angahe? Iki kigura angahe? Iki kigura angahe? Wowe wayampaye se yo? Uyavana he? Hari undi mugabo ufite usibye jye? Ntideburiye ngo nkugavure, hari ayo uba wampaye. Urangavura? Yewe, ingeso igira isoko. Ubu za ngeso z'iwanyu nizo ugiye kuzana iwanjye uzajya ungavura. Ariko uzanyiba ntabwo uzabimara. Kubona yo kujyana mu ihabara se mama, n'iki ngiki ukaba utabasha no kucyishyura. Ihabara ari? Ihabara ari? Twe gupfa ubusa, twe abashyitsi baraza. Ntabwo hano buri munsi tuzaduhora. Abashyitsi baraza ngo nabahabara. Haza undi ngo numuhabara. Ubu se wowe ukora iki? Ariko maze kubona ntabwo urya imitsi njyenyine, hari n'abandi urya imitsi. Iyo wajya guharya imitsi ukamenya ko wowe ugomba nanjye kunzanira nanjye nkabyibangamira nkawe. Tukitwa ko ese wamvanye iwacu ntasa neza, wamvanye iwacu nambaye ubusa, wamvanye iwacu nabuze ibyo ndya, wamvanye iwacu ubona ndara hasi, wamvanye abo se kandi ni bande? Ariko aya masaha ndigendeye nta bashyitsi cyane. Ninjye ubwira gutyo. Kwa boss mwiriwe. Ngo nguki? Iki kari usha. Mwiriwe. Bite? Mwiriwe. Ndebera. Mahoro. Amahoro se hano turi kuri stade. Ko wicara banza ujye hanze wikunguta. Nabirangije byose. Nta bikansanga. Icara aho ngaho. Shaka y'amafaranga yanjye nagiye mutanyishyuye. Arare se muhungu. 20,000. Wakoreye iminsi ingahe? Iminsi ndayizi yose. Kubera ko nakoze iminsi 14. Mwagomba kumpa 40,000. Urumva? 40,000 mu kwezi. Nakoze 14 ni 20. 40 mu kwezi. Waba wumvishe neza iminsi? Simbizi iminsi kune. Niko se reka nkubaze muhungu. Aha ngaha wari waje muri hoteli, wari waje gukora muri lodge, wari waje gukora hehe hatuma ukwezi kumwe kujya 40. Bakubaze wumve ushyire muri ibyo bikobokobo byawe by'amatwi. Niko uravuga ngo iminsi ko ningwe. Nta mafaranga. Je mfite imibare yanjye mbara. Ni 40,000 nakoze iminsi 14. Hano ufite ibiro? Oya, mfite imibare. Imibare Ariko hari ntuze mashini witwaje ngo ubibare. Ese mumpa yo mwemera basi. Urashaka iki? Urashaka 20,000. Ayo twemera. Uyu naye aje kudutera. Ariko se bose mubaze gato. Mbaza. Kuki uri umuntu mubi? Ku mutima uri umuntu mwiza, ku isura uri mubi. Wigeze umbagona umutima wanjye? Ahubwo ukoze contraire. Wigeze umbagona? Umutima ashobora kuba ari byo wari uvuze. Ubikoze contraire. Umutima ni mubi, umwiza ari ku ruhu. Noneho nkubwire sha. Ahubwo ntabwo ari ibyo. Uzi ko aje gutukana. Noneho kuki utavuze ko umugore wanjye afite umutima mubi, njye mfite umutima mwiza. Ongera usubiremo. Ndashaka ya mafaranga. Mu akazi basi ariko munyishyure. Akazi. Noneho rero kakubwire. Unavuga akazi? Okay, ndakwishyura urashaka akazi. Ubwo ushaka akazi bari kuvuga ahubwo uti ndashaka gusubira ku kazi kanjye. Urumva? Ariko ntuvuge ngo uje kwishyura amafaranga. Ukwezi 40,000 40 ibyatsi. Zinzo amafaranga tuyiberamo. Imamo reka ndagenda karara ndongoro mutoni. Iyo ntabwo nagwa amafaranga. None si byo ngiye nshaka. Urumva ibyo ngibyo ari ibintu babwira umuntu nk'uyu nguyu. Umuntu nk'uyu ufite umugore sha. Ibyo kurongora ni ibyawe n'amafaranga arukwaye. Ubifashamo. Oya. Noneho mpa 40 nanjye ngira icyo ngumariza. Ugira ute? Sinzi icyo ashaka. Nawe urabyumva. Mugiye mu makazi iminsi yuzure mu mayanjye. Mbikemure nta maka nta kwiteza abaturanyi. Kubita inyana y'imbwa itaramo. Hariya hari ibyombo. Nakoreka nkwereke ntarenze kubivuga. Jyana umuntu. Ariko nyabona yanjye. Gabanya amagambo ntujuje kwaka amafaranga. Nta kibazo. Si iminsi ingahe n'40,000? Okay, ngwino hano. Nangahe yanjye? 40,000. 40,000. Ukwezi. Y'ukwezi. Uyu azabyishyure. Reka nyereka akazi. Kubera yuko ari njyewe nyir'urugo. Genda si ubu. Si kumubye impaka musiga mwejo muri. Baye ariko nawe jya ugabanya amagambo muri nawe. Nicyo mwanyirukaniye. Baye Frank ngwino woze. Dore ibyo byombo byose nibyo uri bwoze. Amagambo make na feri. Amagambo make rwose. Hano dore hamere gutya. Urumva? Ndabyoza shanye narasitse. Dore biriya bintu hari imodoka igiza kubitwara. Ndabyoza shanye narasitse. Byikorere nabyo bitware. Neza se kandi dore nanga ntabwo wakubye neza. 40,000. Akazi w'intongera. Unshaka yanjye. Mwese gushakira kandi. We mureke. Kwishyura byarabananiye ariko ntamuze ndacyura kabisa. Uvuga amagambo make kandi kakabyishyura. Kuba byose gira vuba ese ko mbona woza nkaho utari butahe. Hanyara. Ibi byose nyamabirindi. Ziba! Waje kusaba 40,000. Mureke twigendere cyane byose. Twigendere. Oya reka tutegeke. Amategeko arusha amabuye kuremera. Icyangombwa ni uko turi bubone sibyo ibintu byose byogeje, amasafuriya arogeje, amabido arogeje. Icyo mudashaka twigende gira vuba amagambo makeya ubushize aho jya atari menshi. Bajya ndiyo urumva sawa boss. Ni 40. Ni 40. Sawa sawa. Ufite n'umwuka mubi. Karakennye kano kaho. Ubukenesha nawe wari ukennye. Ngaho gira vuba rero wintega iminsi. Wari imbwa nawe. Yabonye vuba. Imbwa ni bene wanyu. Ugurishije ikawa ubaye mu boss. Binuka mbere ke wana. Nawe nabivamo ibintu rwose. Ubido kamwe, bubiri, butatu, Reka ndekere gushaba yame cyangwa bayame cyangwa bayareke. No kumesa se. Nta job irimo n'ibishingwe. Umukozi 40 twamukoresheje. Nta wese. Yewe. Yewe ikibazo nuko atajya kumenya. Yakibaza 40,000. Ntabwo nzi. Ziko ameze nk'ikintu cy'icyo ntazi. We abona ko namuha amafaranga 40,000. Nta nubwo turabona nayishyura inzu. Nayo turayambura. Abakozi b'iki? Bose bazarambura zero. Uswagira ngo yaje ngo gukora muri ya hoteli y'inyenyeri 5. Ari nyir'inzu zero. Ari mu cya kigo ry'ingo ni nduga Santiago zero. Cya kindi kakandi kandi nako. Urareba ko kagiye. Ariko disi wa wundi we yari umuntu mwiza, yaranumvaga burya nta magambo menshi yagiraga. Urumva? Karibu. Yewe umuntu baramuvuga. Muraho neza abanyakuba. Tukivuga urupfu nako umuntu wasaza. Muraho neza. Batuzi twapfuye. Urupfu rwanze kujyana. Biteze. Oya. Icara ngaho. Icara. Niko. Turavuga urupfu. Rukataruza. Ubu twavugaga nk'umuzimu tutazi kukiri. Turavuga urupfu ubuvumo bukaza. Niko wagiye kuramo ingofero wanjye nta muntu wambaye ingofero. Erega naragiye ngeze mu nzira. Nari ngiye mu rugo. Ninde wakwirukanye? Nawe. Ruswa yaragiye gusura se. Ise yabaye iki? Yari amaze iminsi arwaye. Bari bamamagaye bambwiye. Ise ni wawe unize wari kumwe n'ingona. Ariko bari bambwiye yuko ngo yaragiye kurohama ngo mu mazi yari yagiye kudahira inka. Baravuga ni ingona niyo yari igiye kumera kandi yaranyereye afatwa mu ntuza mu isayo mu gishanga. Yaragiye kurara iki mama? Yaragiye kudahira inka kugira ngo ayirinde kurumanga. Uzi ko umuntu bamuvuga ngo arakaribwa n'imbwa. None se ako se tuvuga umuntu arakaribwa n'ingona. Nose ntabwo yarabizi ko muri icyo cyuzi yabamo ingona. Hanyuma se aho byakugendekeye gute? Nyine ngiye nageze mu nzira nzi yuko ndi nari nashye nyine mura n'umuntu. Umuntu arambwira ngo ni umukire ngatwaye ngo bya bindi imodoka. Arambwira ni ngo ningende mu kumuzanira amavuta y'imodoka. Ndavuga ni none se uko nari ngiye mu rugo kandi ndi kwihuta amavuta ya yindi ngo yo gukaranga imodoka yo gukaka. Sinzi ibyo aragiye kuyakoresha nimba aragiye kuyikaranga simbizi boss rwose rabizi ya telefone ya yindi wari wamaye ya yindi ya wa kabiri. Wari wambwiye ngo ni wa kabiri. Naragiye nyine ahita ambwira ni ngo arama telefone yiwe ngo muhe yanjye. Ntukareba impyisi irahuma ariko rimwe na rimwe hari igihe bifite ukuri. Umwana yajyaga yicara kandirimbira urajya bite twatuntu ndacyadufite rwose muto. Uyu nawe ubwo rero uracyatekereza amafaranga. Amafaranga se ayahe muto mubwira ayahe amafaranga se arayatekereza ubu ngo iminsi yose amaze hari ubwo yakoraga aha bajye baguha ikonje watinyuka se rata watinyuka ako banyakubaha nta kibazo rwose icyo mpfa nuko nasubira mu kazi. Icyo rero icyo nicyo twashakaga icyo ngicyo cyo mukwano aho reka ndabakunda utatuma amafaranga tunuka uradukunda se kurusha so ingona yari nose ko wamusiza ataranakira icyo dupfa no kutuba amafaranga tunukira nubongere kuvuga ikintu cyitwa ifaranga hano muri urugo hanyuma usubire ku kazi. Ese ibyo by'imiziki waruvuze neza ongera unizire ka karibu kawe twatura dufite boss aho urakigenda njye ntabwo njya mbisiga cyangwa yaragiye mu kandi kazi shagiye gucuranga wa mungane twagira ngo gucuranga yarambwiye akiza gusaba akazi yarambwira ngo avugira inka ngo avugira ifarashi boss ni inka zose ni inka ni inka bakubuza amadebe yawe turebe. Ntabwo nanzi ko ntunze umukozi ufite imana ingana gutya. Imana iradaye. Burya. Ahubwo buri joro rero tugiye kuzaduhora mu bitaramo. Azaducurangira. Rekeraho. Utakomeza wishimye. Niko nishima se ndishima yewe bakukana imbaraga zazandiye. Hanyuma reka nkubaze ariko aburetse mwibarize noneho niko wowe uzi no kuvuza ingoma. Ngewe se ndi umukaraza rwose. Umukaraza uramenya ari amasafuriya azasanga yahombanye uyakaraza. Uyakaraza nzagukaraga. Ngewe nzahita mpindura umutwe mugire isafuriya yirirwaga kubikora. Ntabwo nabikora kuko ntabwo bavuza kandi uzamahane ye. Uramenya utazakaraga isafuriya yanjye ugiye kwibeshya uri gukaraza icyo kintu cyawe. Ntabwo isafuriya bazikaraza bakaraza ingoma. Kwanza sinzongeye kucyumva muri inzu yanjye iki kintu ni umwaka. Ariko yajya gucurangira nijoro kuko tuba dushaka kwishima twishimanye. Atazibeshya agapfa gusinziriye turi kuvugira ku buriri duseka twishimye hanyuma uvuze iki kintu. Uzajye kukivuga wabintabye cyangwa se wari warabinsabye ngo njye mbivuza buri saa 10. Umva Imana ishimwe yagarutse ya stress y'abakozi ntago tuyishaka. Ale mu kikoni vite. Yego rwose. Vuba. Toka kwenda mbio. Ariko nawe ntukarwane ku bantu bose. Umusore bagusaba amafaranga ukagira ngo ntabwo azayakubitirwa. None gukubita. Ugomba kumuhonda gutya. Yaje gusaba akazi, ntabwo yaje gusaba akazi ko gukubitwa nawe ujya wumva. Yaje gusaba akazi aragasanganywe. Ariko ngubwire, kumbwira amafaranga ni nko kumbwira sumu ya panya. Kumbwira amafaranga ni nko kumbwira uburozi. Kumbwira amafaranga ni nko kumbwira abacuraguzi. Kumbwira amafaranga mbese ni nko kunkora ahantu ntazi. Ambwira amafaranga mushenzi. Mbeswa nigendere mu baturanyi ngewe n'ubundi ariko muto urya ibiro binga by'ibiryo. Iyo ngiye kurya se ndapima. Uzi ko baza bagatutumba bakabyibuha umunsi. Ngewe azajya arya ibiryo se. Ibiryo arya nzanabipima. Rero guma ubwo yaje ni amahire ngereka njye mu baturanyi ubundi ngire. Sibyo? Baturanyi ugiye gukora iki mu baturanyi? Ntabwo nakubwiye ko mama yambwiye ngo nze. Kandi ntabwo ari ngo tujyane. Guma aha ngaho mwerekeye ibyo atazi ariko nako barabizi. Nyine rero reka ngende ubwo turasubira. Sibyo? Kandi uryame dore wowe hari n'uruzuba. Agiye mu bagabo. Ibi ngibi ntabwo ari gusa, agiye mu bagabo. Agiye mu bagabo dore ko umuntu wipakaraga akipakara nk'intobo, yigize nk'intobo y'umuhondo, ibi ni ibiki? Agiye mu bagabo. Ariko ngusangayo nkumena impiko. Ninakumena impiko, indi byara yose zayivanamo ko ninjye uyibyariramo n'ibyo ngibyo. Ntabwo uzongera gutwita n'umunsi n'umwe. Abagabo mungeza aha. Bamaze kumwica urwimbwa, burya nicyo gituma turyama nkumva arahumura inshakwaha mu mwanya wajya mu irugu ugasanga arahumura ubwanwa, kandi mfite dore ubwanwa ntabwo mfite ariko ahumura inzanwa mu irugu. Nzakwereka sha, nzakwereka aho mbera akaga, nzagucucuma ni nutahukane nyoko akakwibagirwa ukagenda usa n'urukwavu, nutahukane ukagenda usa n'imondo uzanga iso zakwibagirwa. Byari ibya boss pe. Kenya byosenda. Ndambona boss bigenze uko. Ngo baza kurya hano ngo buri munsi barya. Ako boss nawe ni buhahara koko. Akora nk'ibi birya. Urusenda we. Mbega urusenda we. Urusenda. Umutenya ndi urusenda rwinshi. Umutenya ngo ni boss we. Akora ikintu cyane kiri kuririmba da. Ikintu cyane. Si umujura da. Ariko ntabwo nasiga ikirayi. Uyu munsi nimufata boss ashobora ayo atamimbye ariko arya urusenda umukenye we atamimbye arayamimba yose. Boss uramara cyangwa wo? Uri uwahe se? Uri uwahe? Ahubwo se wenda kubaza uri uwahe wowe? Umva. Wowe uzanga mu kikoni cya boss. Vuga amagambo make. Ni biki? Nuko ibisambo bisigaye byiba. Genda mukazi shawe uzana amagambo yako. Muri mukazi? Toka. Ndagwa akazi akazanga akazi kande karakanga kuko ninda akaguhaye. Ako cyangwa uri gisambo. Ngidiki? Ngidiki? Hako sha. Amagambo oya toka. Otoka. Tanera umwako. Ese urinde. Wowe urinde ndakubaza nk'umukozi wahereye kuva kera nkora hano. Urumva? Nese urabona narizanye? Cyangwa sha musigaye mubona ba boss bazari mugatangira kwigira mu rugo rwiwe. Nakubaza narizanye njyewe hano. Warizanye? Nakubaza nyine. Nyine ntajya cyo kubaza ninde wakuzanye? Ubwo mutongana nta mudavuga amafaranga ni byiza ya mwarwanaga mukapfa wowe. Oya, wimpa byaba. Ntabwo ndi umukozi waha ngaha, nagiye ngiye kwa data kumureba mvuga ko nzagaruka. Wowe waje ute? Ibyo ntabwo ari ubimbwira. Bwira shobuja wampaye akazi nanjye kubuja. Baze babimbwire. Ahubwo mumva mubwire wangu. Mbabarira kabisa wenderanje. Geri mu byanjye man. Ndeka wenderanje hamagara sobuja. Ubundi se kakubaza. Muri ibyo byose mbere ya byose. Waje wakumushara wangaye. Nyumvira. Niko basha. Umushara so uramena. Nimuveyo. Yemwe basha. Muve. Nimuze muze. Ye boss Musanza. Ngwino. Boss Musanza. Kije boss. Nje uri mugabo Musanza. Kapare. Umugabo Musanza. Vayo bivuge. Icyano sha. Simu. Icyano. Boss usu mujura. Icyahari. Eh? Niko. Usu mujura. Amara ngo nkora hano nkande. Wajute. Murapfiki. Asanze mu kazi ngende monoza ibyuma. Hano ni wawe. Uheri kwa boss wanjye. Hano ni wawe. Boss ariko ni kwa boss. Ni mu rugo iwanjye. Ni kwa boss. Okay. Murapfiki. Asanze ngende gukora akazi kanjye. Ngo nduwa hehe ngo ndumujura. Ndi umujura ndi gukora akazi. Mwishimiye ko hano mugomba ari urubuga rwo kurwana. Ntimuzi ahantu hari ikibuga cy'amangumi. Nje ntabwo narwanye nawe namubajije aho yaturutse. Wowe ntabwo uzi ahantu hari ikibuga cy'amakofi. Nje namubajije aho yaturutse atangira gushaka. Noneho ni wowe umbariza. Uyu ni umbariza iwanjye. Icyo nkora, icyo ngomba gukora. Oye. Wangire mwanya. Oye, nje ariko nje nzano nimwambwiye ko hari undi muntu boss. Nicyo kibazo ngiye cyabayeho buri. Hari undi muntu. Nuvuga ko hano nta bantu bahaba inyamaswa. Aba firigo na televiziyo. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ibi ntabwo mbizi ngewe. Insenda n'ibirayi n'ibice by'ibirayi. Boss si ibyo byawe. Ibi ni ibiki? Ibyo bari baguteguriye. Ninde wabiriye? Si nani mu byombo ngewe. We ninde? Ibi ni ibyo byawe baguteguriye. Boss naje. Ko ndi kubona uno ku rusenda warwanye. Naje mfite inzara. Kubwire. Ibi bintu iwanjye ntabwo bihaba. We niba agiye gutyo ukabagarutse gutyo. Ntabyo ntacyo nishije. Boss nasanze ikirayi kimwe ari kukirya. Reka mberekemo kavuna umuheto. Niko. Ubundi ingamba zo kurwana ndi uwa mbere. Nose nkoze iki yewe? Je nkoze iki? Je nkoze iki? Nakubwiye. Nkoze iki yewe? Nkoze iki? Boss ikiri imana.